karere ka Nyaruguru buri mwaka imihigo iteza imbere abaturage haba mu bukungu, imibereho myiza ndetse n'imibereho myiza n'ubutabera birakorwa kandi ntabwo imaze guterwa, irashimishije nubwo urugendo rugihari. Reka twifashishe amashusho maze turebere hamwe umuhigo ku wundi, aho muri uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 igeze ishyirwa mu bikorwa mu gihe hasigaye ukwezi kumwe ngo umwaka w'imihigo usozwe. Imihigo rero yanditse kuri iki cyapa nkurikirana mihigo mubona hano ikubiye mu nkingi eshatu. Inkingi ya mbere ni inkingi y'ubukungu, hakaba inkingi y'imibereho myiza, hakaba n'inkingi y'imiyoborere myiza n'ubutabera. Mu nkingi y'imibereho myiza habamo ibice by'ingenzi bigize iyo mihigo, ari byo ubuzima, uburezi na gahunda zo gufasha abatishoboye. Mu nkingi y'ubukungu hari ubuhinzi, hari ibikorwa remezo, hari n'ishoramari ndetse n'umurimo. Mu nkingi y'imiyoborere myiza habamo gahunda zo kwimakaza imiyoborere myiza, ubuyobozi abaturage bagiramo uruhare, ndetse hakabamo na gahunda zo kwikemurira ibibazo binyuze mu nama z'abaturage, mu nteko z'abaturage ndetse no kwimakaza ubutabera. Mpereye mu bukungu buhatse iterambere rya Nyaruguru, ubuhinzi bwashyizwe imbere maze bya bihingwa biberanye n'iwacu ari by'ibishyimbo, ibigori, ibirayi ndetse n'ingano bihigwa guhingwa kijyambere ngo bitunge abahinzi ariko bisagure n'amasoko. Ibi byatumye gukoresha imvaruganda ingana na toni 1500 ndetse toni 120 z'imbuto y'indobanure zigahingwa, habanje kurwanya ubusharire hifashishijwe ndetse na komposte ziza gufasha mu kongera ifumbire y'imborera ngo umusaruro wiyongere. Hari nkunganire ku murenge, hari na tubura ikori n'ahangaha, aho hose batanga amafumbire kandi biroroshye, tuburayo iranakopa kwishyura buhoro buhoro. Nankunganire nayo nta kibazo, uragenda bagahita baguha nta kibazo. Umusaruro mwinshi uva mu bishanga byatunganyijwe ni we watumye tuguma mu ngamba zo gutunganya n'ibisigaye ngo inzara y'imwe icumbi Nyaruguru burundu. Uyu mwaka w'imihigo hegitari 88 z'ibishanga zaratunganyijwe ndetse ubu ibirayi byahinzwemo biri hafi gusarurwa. Ubundi ikibazo cya mbere ni ukuvuga ngo twahingaga akajagari, nibyo uhinzemo kuko babaga bahinzemo igihingwa abandi batahinzemo mwese ngo muhirize hamwe muhuze ubutaka ugasanga wewe ubakononeye. Ariko ubu tugiye gukorera hamwe umusaruro ugiye kwiyongera kuko tuzaduhingira ku gihe dukurikije n'inama z'abagoronome bazajya baduhuguye bakatubwira. Mu guhangana n'impeshyi mu inshuro eshatu mu mwaka zihingwe nta nkomyi ku kigero gisaga 100%, umuhigo wareshejwe maze hegitari 50 ziravomerwa hakoreshejwe imashini zatanzwe muri gahunda ya nkunganire. Kubera ko twebwe umubyeyi wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaradutekerereje abona ko tudakwiriye kwicwa n'inzara, aribwo rero tugejejeho ibi bikoresho kugira ngo tuvomerere imyaka umusaruro wiyongere abaturage be baticwa n'inzara. Ibi rero ntaho wabigereranya n'andi mahanga, amahanga ni amahanga, ariko twebwe mu Rwanda urabona yuko duteye imbere, tukataje mu iterambere. Amaterasi yakomeje gucibwa ngo isuri ihashywe. Uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 hegitari 63.2 za ya misozi ya Nyaruguru zimaze gutambagizwa amaterasi y'indinganire. Amaterasi y'ikora nayo yaravuguruwe ngo ubutaka bukomeze kwitabwaho maze ubuhinzi bushinga imizi mu karere ka Nyaruguru. Ibihingwa ngengabukungu byakomeje kwimakazwa muri iyi mihigo ngo amadevize akomeze kwiyongera maze kawa n'icyayi bihigwa kubyazwa umusaruro 100%. Ibitumbwe bya kawa bingana na toni 216 bimaze kugezwa ku nganda za kawa zo mu karere ka Nyaruguru, naho icyayi hakaba hamaze gutunganywa toni zisaga 3600, ubu zikaba zagejejwe no ku masoko mpuzamahanga ngo zicuruzwe. Ntabwo ari imibereho y'abahinzi gusa, ubwo ni imibereho y'abatuye aka gace muri rusange yariyongereye kubera ko abakozi babaye benshi kandi amafaranga asohoka buri kwezi muri aka gace akaba ari menshi yinjira mu bahinzi baba n'abahinga ibindi byose. Mu gukomeza kwita ku bworozi bwo mu karere ka Nyaruguru, uyu mwaka w'imihigo inka 2,656 zatewe intanga, inyana 864 zirabarurwa ndetse inka 2,283 zirakingirwa
ngo Nyaruguru ikomeze kubindashyikirwa mu bworozi ubwiza cyo guteza intanga rero twabonye kuko bitubyarira inka zifite umukamo kandi zifite akamaro kandi zikaba nziza rwose ku ntanga iramutse ibyaye ibyari inka imeze neza cyane inzungu iyi nzungu imeze neza mu guteza imbere ishoramari n'umurimo mu karere ka Nyaruguru imirimo 2512 yarahanzwe abagana amabanki 636 bafashwa gukorerwa imishinga babyarira inyungu maze abarangije imyuga 64 bahabwa ibikoresho kandi imihigo irakomeje ibikorwa remezo byashyizwemo imbaraga ngo Nyaruguru ive mu bwigunge ahubwo igendane n'icyerekezo cy'abanyarwanda ibi byatumye ibigo 50 bya leta bigezweho amashanyarazi ngo serivisi batanga zihute imihanda yitabwaho irasanwa buri munsi ndetse hubaka umuhanda wa kilometero 9.3 uva w'inteko ujya ku ruganda rw'icyayi rwa Shiri Kivu amatema 2 ya Zirambi na Migina arubakwa aha hose uyu munsi ubu boroheje ubuhahirane kandi inzira zabaye nyabagendwa mu gukomeza gukwirakwiza internete mu tugari uyu mwaka w'imihigo utugari 10 twagejejwe internete maze serivisi zegera abaturage mu kwita kwidukikije kugera gisaga 100 kurindi amashyamba yaratewe ndetse biba bityo no kubita ibivangwa n'imyaka biraterwa amashyamba ashaje yarasazuwe ndetse imbuto uyu mwaka biba umwihariko kuko avoka zisaga 2021 zaratewe mu karere ka Nyaruguru mu iterambere ry'itakigaza Nyaruguru kwahize kuzamukira hamwe nta usigaye inyuma mu kubigeraho virupi yabaye umurongo mwiza uhamye maze abasaga 384 bakora byibura iminsi 72 mu mwaka ndetse bagahembwa buri minsi 10 banjije imibyizi yabo ibi niko biri ndetse ubuhamya bwa banyiri ubwite bubivuga buranguruye ikoro ibi imirimo ya VIP ni myiza cyane kuko impamvu ari myiza nk'ubugewe nabashije kujyamo nta kintu nari mfite cy'itungo binteze imbere mu rugo sinabonaga amafaranga ashobora kumfasha mu rugo none ubu amafaranga araboneka ku gihe nkikenura nkabona isabune mu rugo yo gukaraba abana muri gardien bariga itungo rigufi ndaritunze nakuye mu mirimo ya VIP abafaranga yatanzwe muri gahunda ya VIP asaga miliyoni 22 n'igice arishyurwa ngo nabandi bayahabwe bivane mu bukene imiryango 38 tarifita hwiba yubakiwe amacumbi ngo bature heza abereye umunyarwanda aba batishoboye kandi nabo bahawe inka ngo ziwakamirwe babeho neza gahunda yagira inka munyarwanda uyu mwaka imaze kugera ku miryango 922 kandi imihigo irakomeje kuba waratunze inka ukaba mu rugo rutagira inka ntubona agafumbire ntubone amata yo guha abana urumva nawe biba ari ubuzima bugoye ariko ubu noneho nishimiye yuko ngiye gusubira gatunga ndabashimiye rero cyane nivuye inyuma mbasabiye n'umugisha ku Mana mukomeza kwimakaza imibereho myiza kandi uburezi bwarimakajwe maze kugero k'100% ibyumba by'amashuri 60 n'ubwiherero bwabyo birubakwa abana batangira kubyigiramo mu kuzamura uburezi kandi amashuri y'incuke 3 ndetse n'amarerero 3 nabyo byarubatswe muri uyu mwaka w'imihigo wa 2018-2019 mu gufasha abanyeshuri gucumbika heza hubakwa icumbi ry'abanyeshuri muri groupe scolaire Mère de Verbe Kibeho mu gukwirakwiza amashanyarazi mu karere ka Nyaruguru imiryango 2428 yahawe amashanyarazi maze indi 872 ihabwa amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba by'akarusho ku nkunga y'intore zirusha intambwe mu karere ka Nyaruguru imiryango 224841 yo mu mirenge 8 nayo biracana biturutse ku mirasire y'izuba yahawe ibyatumye uyu munsi mu karere ka Nyaruguru bafite amashanyarazi bagera ku kigero cya 81%. Habona nk'igihe cy'ingana n'abashyitsi utembere hano ugacana ugacana ukabona ari heza kuruta kwa kundi twazanaga agashinge ngo dukoreshe ubu ntabwo tugikoresha agashinge dukoresha umurasire imiyoboro migari y'amazi ikomeza kubakwa mu karere ka Nyaruguru maze abaturage bakomeza kwegerezwa amazi meza imiryango 33 ifashwa kuva mu manegeka uyu munsi 12 imaze gutuzwa neza kandi abandi nabo mu minsi ya vuba baraba batuye heza naracumbikaga Nyagasani impande zose nkababara bimwe birenze ukwemera ariko noneho mboneye bambwiye ati ngwino mwana wanjye tuguhahunga narishimye narya n'umunezero gusa
Iyo ndeba mbona yewe byarahindutse niyo napfa none nkatejo. Nyayo magambo yanjye ati ugende veneranda mukamurenzi waramukunze akunzwe n'Imana nyagasani. Umubwira ataragushimiye impande zose. Umugisha byose bizahora biguzamuka imbere. Ubuzima buzira kuzima nibwo bwimirijwe imbere mu karere ka Nyaruguru. Ibi byatanze umwanya wo kubanza imbere ubwisungane mu kwivuza maze kuboneza urubyaro biza gufasha kubyara bashoboye kurira. Ariko kandi n'ababyara babyarira kwa muganga. Ntabwo abana umwana ubyaye n'agasigingira hari ndaye kanase kugenda inyuma. Ubyaye urabanza ukamuteganyiriza akagera ku ishuri. Ubu bimeze neza. Barako n'urugero nakwitangaho. Umwana acukije afite imyaka 5 za muri garidienne. Fitura uruhinja rw'amezi abiri. Numva rero nta kibazo mu kuboneza urubyaro. Ibikorwa remezo byo mu buzima bikomeza kongerwa. Uyu mwaka hubakwa poste de sante ebyiri. Ubu zikaba zirimo zikora neza ndetse n'ibitaro bya Munini birubakwa. Ubu imirimo yo kubyubaka ikaba igeze ku kigero cya 40%. Muzehe arakaramara akabyara. Impamvu tumusingiza ni iyi ngiyi. Uko ibitaro byanyu bitekerezwa ko tuzabona ivuriro rikomeye, ariko nta wundi muntu wabishyize mu bikorwa. Uyu musaza rero wabishyize mu bikorwa twamushimira cyane. None se hari nk'igihe wagendaga ukananirwa uruhita ibinyombye, bakaba batuma nk'abantu ati muze muduhere no kubyara naho nk'inda ikaba yagukora uhindura uturutse nk'umubye hari ahiga inyuma y'uyu musozi waba ugeze nk'aha ukabyara, amara kubyara wagenda ati ibi ntibyari bikwiye. Nyamara kandi ntabwo byashoboka ko hari kurepe, ariko umwana twunganiye. Imiyoborere myiza yarimakajwe maze mu mihigo ya 2018-2019 gahunda nyinshi zo kwimakaza zihabwa intebe. Amagenzura ku mugoroba w'ababyeyi 4 arakorwa, ubutabera burimakazwa, imanza zirarangizwa zaba izisanzwe ndetse n'izabunzi. Agaciro k'umuganda karazamuka kuko hakozwe imishinga 14 umwe umwe kuri buri murenge mu kuzamura agaciro k'umuganda. Itorero na gahunda ya Ndi Umunyarwanda biza gufasha mu kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda. Amafaranga asaga miliyoni 89 y'imanza karere katsinze aragaruzwa 100% ndetse miliyoni 996 zirinjira mu misoro y'akarere ka Nyaruguru. Iyi ntambwe igezweho muri uyu mwaka w'imihigo 2018-2019 ni uruhare rwa buri wese kandi n'ubufatanye budasobanya mu kuganisha u Rwanda heza. Uruhare rw'umuturage ku isonga, ubuyobozi bubatera ingabo mu bitugu maze abafatanyabikorwa barunganira. Byose byo bitumye imihigo igeza uyu munsi kandi irakomeje.